abamutagatifu Karoli Rwanga, nyiricyubahiro Anoni Karidinali Kambanda, Arikisikopi wa Kigali kandi umubyeyi wacu, banyakubahwa abasaserdoti bihaye Imana, bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Nyiricyubahiro tubanje kubashimira urukundo rw'agahebuzo mudukunda kuva mu myaka ishize myinshi mwagiye muduherekeza, cyane cyane dutangira urugendo binyuze by'umwihariko mu rukundo mukunda bihaye Imana b'i Bugande. Minsi yashize tugikora ingendo ntagatifu mwakunze kuduherekeza, ibyo rero bitwereka neza uburyo mudukunda kandi mutuzirikana. Ni ishema rero rikomeye kuri twebwe abakristu ba paruwasi yitiriwe Mutagatifu Karoli Rwanga Nyamirambo kuba duteraniye aha muri uyu munsi ngaruka mwaka, twizihiza mu munezero n'ibyishimo uyu munsi mukuru wa paruwasi yacu yitiriwe Mutagatifu Karoli Rwanga. Aha ngaha tunizihiza aba bahuye Imana y'u Bugande kubera ko bagaragaje ukwizera kutajegajega, bakagaragaza ubwitange, bakitangira Kristo koko byimazeyo. Amateka yabo yaranzwe n'ubutwari buhebuje, twese turabizi, mu gihe gikomeye cyo gutotezwa. Ayo mateka akomeza kudutera imbaraga no kudufasha gushimangira urugendo rwacu rwo kwizera. Umurage wabo utwigisha agaciro ko guhagarara dushikamye mu byo twizera, tutitaye ku bibazo dushobora guhura nabyo muri iyi si, aho ukwizera gushobora kugeragezwa kenshi. Urugero rwabo rudutera imbaraga zo gukomeza kwihangana no kudahwema kwiyemeza indangagaciro za Gikristo. Aha ni naho dukomora iyi ndamukanyo yo muri paruwasi yacu, aho tutegeye tuti aba Mutagatifu Karoli Rwanga duhamye Yesu Kristo nta bwoba. Nyiricyubahiro Karidinali, nk'abakristo ba paruwasi Mutagatifu Karoli Rwanga, tuzahora rero tubashimira uburyo muduha mutwitaho, duha abasaserdoti beza badufasha kwitagatifuza kandi bakaduha umwanya w'ibanze nk'abalayiki mu butumwa bwa Kiliziya. Uku guhabwa umwanya n'agaciro bidutera imbaraga n'ishyaka mu kwitangira paruwasi yacu, twumva neza uruhare n'inshingano zacu mu buzima bwa buri munsi bw'iyogezabutumwa muri paruwasi yacu. Nyiricyubahiro Karidinali umubyeyi wacu, tubashimiye by'umwihariko ubufatanye n'ubuvandimwe buranga aba basaserdoti hagati yabo nka kominote imwe. Rwose ubufatanye bwabo tubonere igisingizo cy'Imana muri paruwasi yacu n'ikuzo rya paruwasi yacu. Uburyo bashyize hamwe biradukomeza nk'abakristu cyane, kandi bikarushaho kudusunikira kubasanga mukunga ubumwe nabo mu butumwa bwa Kiliziya ndetse n'ubuvandimwe busanzwe buranga abana b'Imana. Paruwasi yacu ni imwe mu paruwasi agira ubutumwa bwagutse busaba imbaraga, bugasaba amaboko, ndavuga imbaraga z'umubiri, bugasaba kandi n'abogeza ubutumwa benshi, bugasaba intumwa, bugasaba ibintu byinshi bitandukanye. Ubwaguke rero bw'ubutumwa bwa paruwasi yacu wabigereranya n'umubare w'abashumba dufite, ndavuga abasaserdoti, ubona bidahuye ku buryo bibaye ari ibikunda. Nyiricyubahiro Karidinali, twasabaga ko bibaye ari ibikunda bitewe n'ubutumwa bafite kandi bwagutse, umwaka utaha w'ikenura bushyo mwazadutekerezaho. Turabashimira bikomeye ikenura bushyo mwatuzaniye bisanga abakristu mu ngo zabo no muri paruwasi yacu. Abasaserdoti batangiye kugera mu ngo kuva umwaka ushize, rwose turabasabira ngo Roho Mutagatifu akomeze kubayobora mu bitekerezo bifasha umuryango w'Imana kurushaho kugubwa neza.
ari nako dusabira abapadiri bacu kugira imbaraga muri ubu butumwa butoroshye bwo kugera muri buri rugo. Nyiricyubahiro Kardinali, nk'uko Padiri Mukuru amaze kubivuga, twinjiye mu mwaka wa 60 Paruwasi yacu ibayeho, n'umwaka twifuza kubaho mu buryo budasanzwe. Tukaba twifuza ko bikunze iyi Paruwasi yacu yaba igicumbi, noneho ahubwo ingendo ntagatifu zikajya zibera hano kwizihiza abamaritiri bahawe Imana y'u Bugande, bityo tukaba twifuza amahugurwa yisumbuyeho yo kubamenya kurushaho muri uyu mwaka, cyane cyane n'indi myaka izakurikiraho. Nyiricyubahiro Kardinali, Paruwasi yacu ikomeje urugendo rwo kwiyubaka no kwishakaho ubushobozi bw'ejo hazaza, hakorwa ibikorwa bitandukanye byakira icyo byunganira Paruwasi mu mibereho ya buri munsi. Iyo ukigera hano ku mbuga ya Paruwasi, wakirwa n'igikorwa buri wese abonesha amaso. Intege twahagurukanye muri kiriya gikorwa zigenda zigabanuka kubera impamvu nyinshi kandi zitandukanye. Tukaba rero twabasabaga nk'abana banyu ngo niba hari icyashoboka muzagira icyo mutugenera, tubashe guhigura uriya muhigo. Nyiricyubahiro Kardinali, munyemerere nshukiriza aha komeza kubashimira urukundo mudukunda nk'abana banyu, kandi natwe tugakomeza kubizeza gukomeza kubera abana bizihiye umubyeyi wabo, dufatanya ubutumwa bwo kwamamaza ingoma y'Imana hose. Tubaragije umubyeyi Bikira Mariya, umwamikazi wa Kibeho. Mugire umunsi mwiza. Mutagatifu Karoli Rwanga adusabire. Urakoze uhagarariye abakristu, ubutumwa atanze harimo gusaba.